kuriyankira njyewe icyo nshaka ni ukubonana n'umwana wanjye rega naramubyeyi sinamwishe kandi namuhaye se sinamujugunye ese yaramutoraguye basi ngo mbimenye niba navuga ko nanamutaye iwe nabwo byakumvikana kuko sinamumuhaye hari ubuyobozi buhari urumva umuntu twari tumeranye gutyo ntago ne kujya gufata ubuyobozi ngo nimuze mumfashe kandi ahakana ko umwana atari uwe ngo mvuge ngo nimwakire umwana njye nakoze icyo umutima nama wanjye wangiriye inama aba ari byo nkora umwana mbikora gutyo nyine ndamusiga ngo yewe ngo ndabona rero ngo nugumya ngo kudiringa n'uyu mugabo ngo bazakumanura ko we n'ubundi yansabiraga 35 yarambwiye ngo umwana wawe azakubona uri intumbi ubwo nyuma y'ibyo byose umuntu aba yarahuye n'ibintu byinshi nk'ubu mfite ikibazo cya kanseri yo mu nda nzabagwa ejo bundi kuri 22 ibi ngibi mbikoreye kugira ngo n'ejo bundi n'uwo mwana naboneka niba azabimenya nshuti bakunzi b'ijwi rya rubanda twongeye kubasuhuza uyu munsi rero ijwi rya rubanda tv rikaba riri mu mujyi wa kigali aho twanyarukiye mu murenge wa masaka aho twasanze umubyeyi wa nyirigira janine wakorewe ihohoterwa rikomeye n'uwo babyaranye ndetse akavuga ko amaze hafi imyaka 17 atazi irengero ry'umwana we yibaza nimba akiriho ariko hagatakara ko n'indi hohoterwa rikomeye akaba agiye kubitwibwirira mu magambo ye umuntu ntago twabanye twahuye gutyo turi inshuti tuba inshuti agera ubwo antera inda icyo gihe yari umushoferi wa minidike twamenyanye 2003-2004 gutyo tubyarana umwana w'umuhungu mutwita njyenyine ndifasha kwa muganga ndifasha ariko aho mvira yaza kuza no mu rugo aho nabaga Kimironko ariko ansura nyine nk'umuntu twabyaranye aragenda abwiye ngo azagaruka kumpemba yaraje kureba icyo nabyaye musaba n'amazina arambwiye ati nayo nzazanya kuzaniye kigero ntibyari binagoye nyine warategezaga ntago ari nk'ubu ngubu ujya kwa muganga ufite amazina y'umwana aho byari umwana hakuriye mbona wa muntu nta kintu yibwira naje gufata icyemezo njye ku Gisozi aho yari atuye icyo gihe yari afite umudamu witwa Mujean Maria Mina niwe babanaga bakundaga kwita mama Yvette ndamurega mu bunzi abunzi baramubwira ati ese ko umwana musa umugabo arasubiza ngo abantu basa ntacyo bapfana bampa urupapuro njya mu rukiko rwa Gisozi akankwepa naba nagiyeyo we ntaze naba naje we ntajyeyo agumya nkwepa kwepa ndusha amafaranga urumva icyo gihe ukuntu nari imeze hariho n'igihe nabaga navuye Kimironko n'amaguru kugera za Gisozi ngezeho njyewe urubanza n'igihe wafashe umwanzuro ndarureka ko nabonaga ntabyo ndwana nabyo ubundi akohereza uwo mugore rimwe na rimwe yaramwoherezaga noneho nyuma yoherezaga umugore we ngo aze kuburana nawe hanyuma icyo gihe mujya kubyarana yari afite umugore cyangwa byari bimeze bite yari afite umugore ariko ambeshya ko ari mushiki ubyarira mu rugo babana ntabwo yanyemezaga ko ari umugore we kumva ari umugore we babyaranye ngira ngo bari bafitanye abana niba ari 4 nyuma rero uwo icyo gihe ujya kubyarana uwo mugabo bwari ubwa mbere ugiye kubyara oya ntabwo bwari ubwa mbere yari umwana wa 3 babiri b'icyo gihe bakuru kuri we ndabafite noneho nyuma rero naje kubireka nsa nkaho mbyihore pe nanabivamo ndavuga intuye umugabo afite amafaranga ntituzaburana ngo mushobore nyuma naje kumenya ko mu kazi atagikora bamugabanyije mu bakozi ba leta yikorera noneho mfata icyemezo ndavuga inti noneho ubwo ibihe biri kugenda bihinduka haje na polisi reka njye mu ihoho aho bakorera ihohoterwa muri polisi bamfashe njya hedikota Kacyiru njyezeyo nsa nkaho ari njye ahubwo wari ugiye kwirega baramuhamagaye natanze nomero ze araza nomero ze sinjya nziyoberwa araza ahageze aravuga ngo ntago nzi ampindura umusazi polisi nayo kugira ngo ikurikirane icyo kintu iramfatira mfunga mba mu maburigade rimwe nkaba mfungiye aha ubundi nkaba mfungiye aha nza no kugera ni Kabuga bivuze ngo wagiye gutanga ikirego cy'uko umugabo yanze kugufasha mwabyaranye yanze kunyereka umwana ntabwo nabisobanukiwe neza kuvuga ngo mwaraburanye
mutangiye kuburana akwiba umwana byagenze bite? Njyewe umwana yaje kurwara ararwara amererwa nabi nta bushobozi bite bwo kumuvuza. Afite igihe kingana icyo gihe umwana arwara? Icyo gihe yari afite imyaka 2 n'igice kuko mumuha yari afite nk'3. Ndabanza ndagerageza ndamuvuza nyuma biranga noneho ndavuga nawe kujya mu mwana mfiro kandi wabo mpazi ku gisozi nari mbiza ahantu atuye. Singiye kubeshya nagiye musigayo mu buryo bwo kugira ngo byibuze agire n'umutima ampa amafaranga cyangwa amunsubize byibuze tumuvuze. Wamusize mu buhe buryo? Wamuteretse ku marembo nka byandi bajya bakora? Wamuhereje umugabo? Wamuheje umudamu? Wabigenje ute? Umugabo niwe wari uri mu rugo, umudamu yari ari muri egisipi Gikondo acuruza. Ubwo nagiye kujya ayo makuru yose nayakuruye naragiye muhereza wa mwana Ivete, umwana we mukuru. Ndangije ndagenda, ngeze ku muhanda ndamuhamagara ndamubwira nti umwana we ndamugusigiye. Arantuka cyane, antuka ibitutsi byinshi, arambwira ngo uzicuza. Kandi koko aho bigeze naricujije, ko nyuma nageze aho musaba n'imbabazi ndamwinginga ambabarire amuze n'umwana, umwana amenye kuko namenye ko amuhinduriye n'amazina, ubwo cyumvikana amuhinduriye n'ababyeyi. Kugeza kuri izi saha uwo mwana afite imyaka 3 uyu munsi, ngira ngo afite imyaka 19. None se tubwiye ko wagiye kurega icyo gihe ujya kurega muri polisi, wambwiye ko agiye kurega aho bashinzwe kurwanya ihohoterwa. Wari ugiye kurega ko ukeneye umwana kandi ari wamwitangiye? Wari ugiye ikirego wari ujyanye cyari iki icyo gihe? Ikirego nari njyanye, njye ntago namusabaga umwana ngo amumpe, namusabaga byibuze kuduhuza akamugumana ariko umwana akamenya ko ndi nyina. Mpageze rero ampindura umusazi yavuga yuko nta atanzi atahuga ni ba bandi batabana baba barabishe, aya ni amaraso ari kumukurikira. Nyine urabyumva nawe ibintu yavugaga byari ukuri kuko njye ntagihamye usibye agafoto kiwe ngira akiri umwana. Ariko bakambwira ati twereka aho ari, nkababwiye nti niwe umufite. Nawe akavuga ati uyu mugore simuzi. Sinakera cyane ejo bundi kuri BTN nagiye yarampakana, arababwira ati uwo mugore ni umusazi. Icyo gihe byakuviriyemo gufungwa? Byanviriyemo gufungwa hafi no kumanuka, ariko yamana sinamanuka ko bansabye kuburana nawe. Numva umutima mbuje kuburana n'umwavoka, yari afite umwavoka wa miliyoni nanjye mbunzi wa 50 leta yampaye. Abo bantu se bari kuburana, urumva nari gutsinda, njye nanga kuburana. Ndababwiye njye simburana. Arangije abonye nanze kuburana, haciyeho iminsi ubwo bamubwiye kujya njyayo buri wa 5 ngasinzira. Nafunzwe igihe kinini, ni nk'amezi 3 ko nafungiye burigade ya Kicukiro. Bukeye baranyimura, nibo banyimura kuko babishaka. Mpaka ngera na hari Kabuga nkajya njya ku rukiko rwa Rusororo, naho mugiye mugakekinga mukabaza impapuro z'uwanyirigira Janine wafungiwe bazibona. Narahageze igihe bagushinjaga ikihe cyaha? Iyo bagufungaga wabazwaga iki? Waba wari kubaza iki? Inshuti, nari mfite dosiye 3. Nari mfite dosiye yo guta umwana, nari mfite dosiye yo kwica umwana, nari mfite dosiye yo gukubita umwana ngo bikamuviramo kubura burundu. Ibyo byose babingerekagaho. Nyuma ku nshuro ya 3 usubiye kwitaba, nasanga umucamanza arambwira ngo ese Jani urumva ugihatiriza kuburana n'uyu mugabo? Nabwirega ntago njye mpatiriza kuburana nawe, ndifuza kumvikana nawe. Ubu koko kunyereka umwana akambwira ati mwana wanjye nguyu mama wawe, nanjye nkamenya ko umwana ari uwanjye agasubirana umwana we, ubu ni ibintu byamunaniye? Arambwira ati ubu samukweretse yagukira? Ndabwana ukuri yanyira. Njyewe icyo nshaka ni ukubonana n'umwana wanjye, rega naramubyeye sinamwishe kandi namuhaye se sinamujugunye? Ese yaramutoraguye basi ngo mbimenye? Niba navuga ko nanamutayiwe nabwo byakumvikana kuko sinamumuhaye hari ubuyobozi buhari. Urumva umuntu twari tumeranye gutyo ntago ne kujya gufata ubuyobozi ngo nimuze mumfashe, kandi ahakana ko umwana atari uwo ngo mvuge ngo nimwakire umwana. Njye nakoze icyo umutimanama wanjye wangiriye inama aba ari byo nkora, umwana mbikora gutyo nyine ndamusiga. Ngo yewe ngo ndabona rero ngo nugumya ngo kudiringa n'uyu mugabo ngo bazakumanura, ko we n'ubundi yansabiraga 35. Yarambwiye ngo umwana wawe azakubona uri intumbi, sinifuza ko akubona ukiri muzima. Ubwo ndavuga nti ariko nk'uyu nguyu reba nk'umuntu utekereza kuvuga ngo umwana ngo azambona ndi intumbi, kucyifuza namona ndi intumbi se bwo wazamukira?
ese nambona ari ntumbi wazamubwira ngo iki azamubwira ngo uyu yari mama wawe ngo ariko yapfuye azamubwira ngo iki murabizi umuntu yaciye mu bintu byinshi muri jenoside na nyuma yaho n'ubu ngubu ntago yizi isaha nakabaye ndi mu nzu y'abatishoboye ariko kubera uburwayi ngira mpora ndwaye ubuzima bugoye nanjye mfashwa na leta ubwo nyuma y'ibyo byose umuntu aba yarahuye n'ibintu byinshi nk'ubu mfite ikibazo cya kanseri yo mu nda nzabagwa ejo bundi kuri 22 ibi ngibi mbikoreye kugira ngo n'ejo bundi n'uwo mwana naboneka niba azabimenya ndi mama we ntago umwanga naramubyaye kandi si uko namubyaye kuko nari mu buzima bubi pe nari ndi ahantu Kimironko ari umumama ncumbikiye n'ubu nuko nawe yipfira ejo bundi nawe yabivuga hari n'abandi baje temwanyaje yanjye kuri uwo mwana yewe na mama arahara arabizi icyo kibazo arakizi nibwo atabasha wenda we kubivuga nk'uko wenda njye nabivuga ariko ninyo ufite agahinda k'uwo mwana ariko umugabo naramwinginze ndamwinginga ndabyibuka no hambere yari afite ubukwe hari umukobwa wundi yari agiye gushaka ubwo wa wundi namuhaye umwana afite baratandukanye wa mudamu ariko amakuru numvishe nuko abana bose ari we wabatwaye n'uwanjye arimo kuko ngo yaravuze ati uyu mwana naramureze ntago namugusigira ndanamushimira pe imana ijye imuha umugisha wa mama ntago nakekaga ko umuntu yakakurerera umwana atari uwe akamugira n'imbabazi gutyo kandi atandukanye n'umugabo reka tugaruke utubwire ese ubu amakuru y'umwana wawe ahagaze ate ese yaba akiriho ese yarakuze yarize yarashyingiwe yari umukobwa yari umuhungu biteye bitubundi amakuru yameze ate ayo ugenda ukurura kuko urumva ukomeza kugenda umenya amakuru yabo ukamenya ko batandukanye ukamenya ko yashatse undi mugore bimeze bite amakuru y'umwana we ugikuro yo ahagaze ate ubu amakuru nari mfite ni umuhungu amakuru nari mfite numvaga ko yiga Uganda ayo niyo nari mfite ariko nayo ngenda nyaku kuko buri mwene wabo ndamusakuma nkamuvugisha akambwira ati buriya rero ukuntu umuryango wacu uteye ukize ni uhura n'ukize ntago nanjye nza amakuru yabo ubu kugeza kuri izi saa sinzi ngo umwana ari hehe usibye no kumenya ngo ari sinzi ngo anasate ariko icyo gikomanga cy'uko namubyaye ndagihorana ndakigira ko umugabo namusabye imbabazi kenshi bananamurebaho ngo kuri WhatsApp ariko nkanga kumuvugisha kiyo muvugishije n'ubundi arambeshye ntajya mbwiza ukuri akubeshya icyo akubwira iki nk'uyo abantu babyaranye ibyo byose burya harimo akantu iyo umuntu ajuta amakuru y'umwana wacu ameze atenyereka ifoto yagusubiza iki ahita ambwira ngo azayambwira keretse rimwe yampaye agafoto mubeshya ko ndi umupolisi wamufungiye Jeannine twavuganye hafi nk'imyaka 2 agafoto yarakampaye ambwira ati dore cya gicucu dore umwana cyansigiye nyine urabyumva ntabwo yari kumvuga neza ariko icyaje kuntangaza naje kugenda vese uyu mugabo nzamubeshya kugeza ryari reka noneho ngende mwiyereke duhana umunsi ubwo icyo gihe yari yarakoze divorce n'umugore kuko byose yarabimbwiraga icyo gihe ubwo ntago ahari icyo ngira ngo iturufu yo kubeshya yararangiye ntago ubu nakongera kumubeshya naramubwiye nti nje kugusura ndi wa mupolisi kazi wagufungiye wa mudamu noneho tuganire neza aranyobora hari ku Gisozi uzamutse ukajya kuri ka gasoko ugatambikaho ngira ahantu aba ngira umumotari ntiyahagarara ndamusuhuza ubwo hari 2017 ngiye mfungwa nafunzwe 2013 nabyibagiye kubera bari byinshi nibagiye no kukubwira ukuntu yanshyizeho iterabwoba nkahungira i Bugande yego watubwira byagenze bite icyo gihe umucamanza sinzi uburyo badiringaga we yarambwiye ngo ninza gusinyisha ku nshuro ya 4 ngo bazahita bamanura ngo nta gihugu uzi hafi wajyamo nabwo rero igihugu nzi nkunze kujya Tanzania niho mfite famiye ya papa ariko nta mafaranga afite yo kungezayo ngo yango ntago amafaranga ngo wayabura ngo byaba byiza ngo urebye aho ujya ngo nka nyuma y'amezi nk'6 ngo ukazagaruka ngo naho ubundi ngo uyu mugabo muzicana iherezo umva sinzi ahantu amafaranga yavuye
nafashe amafaranga ndagenda ubwo yabikubwiye ukiri muri brigade y'ifunzo cyangwa narasohotsemo ngenda nitaba buri wa gatanu ngiye gusinyisha ku nshuro ya gatatu nibwo yabimbwiye arambwira ngo inshuro ya kane ninza bazamanura ari nabwo yambwiraga ngo ariko ubundi budara kwemere ko umwana hari ngo ubu yagukira byumvikana ngo bafite icyo bavuganaga ubu uwo mucamanza ntago nakubwira ngo akorera ariko mfite urupapuro nafungiweho ndarubitse ibiho bya bitatu byose baregwa yego ndacyarufite noneho numva ko harimo akantu baziranyeho ashoboye kuba yaramwemera ati umwana arahari ariko sinshaka kumumwereka shutima umugabo naringinze byaranze ntako ntagize urumva ko namubeshye gutyo ndagenda ngera haba ku gisozi mva kuri moto turasuhuzanya ati biti ni byiza ati nase ujye uhagera intinti njya mpagera ntese wowe utuye ati ntuye hano haruguru ntese wahanyeretse atuye ntago nakwereka ati hari umupolisi kazi n'inshuti yanjye atabagore urabizi mugira amahane ati ntago nakwereka yari atarakumenya yari yamenya ariko arindira umupolisi kazi bavugana ndamubwiye nti muhamagare wumva ahageze telefone yanjye nyikuramo nyishyira hanze nyine ijwi ndaryongera ahamagaye hita biyanjye arambwira ati ni wowe se tumaze igihe tuvugana ndabwiye nene ngewe burya ya myaka yose tuvuganye ni wowe ndamubwira nene ngewe inyenzi muri babi ni ntago turi baba ariko kuko twese tubana ubwo se we niba utari inyenzi uri iki kandi ubana nazo ngibyo tubireke anjyana mu rugo ariko nari navuye mu rugo mbabwiye nti mushime ngarutse ngiye kureba budara ndamwitabye icya gihe cyose maze mubeshya noneho njye nderuye mwaragiye mugera mu rugo rero tukera mu rugo baranyakira ndamubwira ese batambabara umbwira amazina y'umwana wanjye byibuze ndabona uri hano wenyine warabimbwiye ko wakoze devorce ariruhutsa arambwira ati natekereje no kukwicisha ati ariko nibuka ko dufitanye igihango mbese wanyiciraga iki akuba agahinda wagize nako kuguha umwana gusa cyangwa hari n'ibindi arambwira ati burya warampemukiye ati kusigira umwana umpunguye se budakutafatikaga ko ntakubwiraga ngo wumve urabonaga hari ikindi gisubizo mfite sinagira agahomba nararaga aho bwije naho namubyari ntuhazi ntuzi uwangiriye neza ntuzi uwanyakiriye ubundi kuki muba muri abakiri mukifata kuriye ngiyo ugenda gake ukagenda neza nari kugufasha ariko witwaye nabi ngo niba ari n'abagushutse ngo bagushutse nabi ura warihemukiye cyane ndabwira nyine narihemukiye ariko nawe bari igihe gishize dore turi 2017 kuko ko ntago wambabarira ngo narakubabariye mwese wambwiye amazina y'umwana arambwira ngo umwana yitwa Imana Emmanuel ariko yarambeye ntaje kugera aho nyuma amenya ko yambeye cyakisha Imana Emmanuel nza kuyimukira imasaka mpasanga murumuna yo kwa se wabo murumuna w'uwo mugabo mwabyara yego niwe noneho nabajije amakuru neza ntese n'umugabo bita Budara uramuzi ati Budara ni mukuru wanjye ati kwa data wacu ntuziko uriya dufitanye umwana ati reka nyine ubwo urabyumva ndebye ukonsa n'iki ati Budara se mwahuriye ati reka ntahantu mwahurira nyamara buriya dufitanye umwana ati ni wese wahataye umwana ntago namutaye narahamuhasise ati ye mbese ahubwo uwo mwana ujya umubona ati reka ati Budara sinyajya kwa Budara numvishe ko yatandukanye n'umugore we ati nanjye nkora ubukwe naramutumiye anyohereza amafaranga kuri mobile money ati ntago Budara yajya mu bukwe bw'abakene ati nyine yari umufamiliye we kohereza amafaranga gutyo ni ukuvuga ngo nyuma yo kwirukanwa muri minedike yagiye yirwana agera ku rundi rwego twagarutse tubwiye ko bigeze kugutoteza ndetse ugahunga n'igihugu icyo gihe byagenze bite umucamanza yakubwiye iki cyatumye ugira ubwoba kugeza aho uhunga igihugu se wagarutse bigenze bite icyatumye mpunga ni uko yambwiye ngo ningaruka gusinyisha ku nshuro ya kane bazamfunga
ngo kubera yuko nanze kuburana ngo kandi leta yari yampaye umwavoka tawugiye ko buri uriya mwavoka mwari mwampaye ntago myanze mwari mwamumpaye umwavoka y'ibihumbi 50 yaburana gute n'umwavoka wa miliyoni wa budara yari yashyize arambwira ati rero bibaye byiza wareba igihugu bugiyemo urubanza iyo rumaze amezi 6 ntago ruba rukiri urubanza ruba rwabaye expired ntambwiye nti nta hantu nzi ni ukuri hafi najya ati na hano hafi za Uganda nta hantu wajya ntambwiye nti ntago i Bugande mpaze ati ko biraba ngombwa se kujyayo byumvikana ko ubu bwabo bari baziranye umucamanza wakibuka amazina ye niba atari ibanga sha ntago nyibuka keretse ndebye kuri urwo rupapuro ndamubwiye nti keretse nde keretse nta hantu nzi arambwira ati ese ahandi uzi ni ahandi nzi ni Tanzania kuko mafite famiye ya papa ariko ntago najyo nta mafaranga mfite arambwira ati ubwo n'inama nakugira gatari kubunda mukweretse yagukira ako kantu niko kangiyemo amukweretse yagukira nabwiye ni ukuri se ko ari ukugira ngo umwana amenye nanjye mumenye asubira nibye hari uwo nenda gutwara icya mbere cyo singira ahomba mbayeho nka mayibobo pe nubwo mfashwa na Farije mu kwivuza no kugira gute ariko ntiranyubakira urumva ubu ngubu mbonye inzu 2020 mu kwezi kwa 7 icyo gihe ntago nagiraga ahantu mba nararaga aho ngeze nabagaho mbonye nabo bakuru b'uwo mwana nari narabaragije nabo ntago twabanaga nabagaho nk'umuntu udafite abana kandi mbafite nicyo rero cyanteye guhunga ndavuga nti wa mugani si uyu mukire ubu tuzageza rya ngiye nari nzi kubwo nisunze polisi polisi igiye kumfasha ahubwo nsanga ngiye kwirega atangira bavuga hey wishe umwana ni utaramwisha ari hehe duha ibimenyetso by'ahantu ari umugabo nawe bamaze ati ngiye uyu mugore sinanamuzi ati ngiye ndi umu business ntago mba mari akenshi mba ndi hanze y'igihugu ariko nanabafasha wasanga afite n'ikibazo cy'indwara zo mu mutwe ampindura umusazi burundu uzaho umuntu akubaza ngo uranzi nawe wamureba koko ukabona ntumuzi kandi muziranye ugeraho nyine nawe wamugana ukumva ufite toroma mu mutwe ukumva wamugana umeze nk'umusazi ariko navuze nti ningumya kubaho kubera Imana kuko nabisabye Imana cyane sinzave muri uyu mubiri ntabonye umwana wanjye nibyo byo kumubwira ngo azambona napfuye ubundi zazabwirwa n'iki ko napfuye icyifuzo cyane ni ikihe ni iki wasaba inzego zinyuranye zaba zirengera uburenganzira bw'umwana uburenganzira bwa muntu ni iki wasaba kugira ngo urenganurwe yego wenda umwana waramutanze ariko igihe cyarageze nk'umubyeyi aravuga ati ndashaka kubona umwana wanjye caguha n'umwana wanjye ni iki wasaba icyo nasaba ni uko uriya mugabo sinzi ngo bamwumvisha gute ariko yabyumva yambabarira bakamwumvisha ukuntu byibuza akumva agaciro k'umwana n'umubyeyi nubwo n'icyo gihe ntabikurikiranye wenda amaze kumutanga ni bwa buzima nta buzima nari mfite pe n'ubu si uko nkize ariko mfite aho mbarizwa icyo gihe sinagiraga aho mbarizwa nimwe nabaga ndi Tanzania ubundi nabaga ndi mu Rwanda nagiye mu tuzi twaho naho n'abana banjye ntago bambonaga ako byibuze bona bagamba nzaho bari nkabageraho ikintu nifuza ni uko umwana twamenyana akamenya yashaka akamusubirana ko nubundi ni umukire nge ntabyo kumutungisha mfite ariko byibuze umwana akamenya ko ndi nyine akagira uburenganzira bwo kumenya mama we nanjye nkagira uburenganzira bwo kumumenya nta kindi musaba ni ukuri.